Yiririmba iz'inkundo gusa, nakoresha uko ashoboye aririmbe n'indirimbo nyarwanda nziza cyane rwose zahesha ishema agaciro igihugu cyacu n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi muri rusange. Nshaka kugira ngo azahange indirimbo zigendanye n'umuco wacu, zitari mu nkundo gusa. Niba byiza rwose, nanjye uwamukoreye iyi ndirimbo nahanga indi ndirimbo rwose, nanjye indirimbo ndayemeye, imwe nzayishyura. Kandi ikindi cya kabiri, nshaka gushimira aba bajudge n'aba bana babateye inkunga kuza kwerekana impano, gushaka kugira ngo impano z'abana zigaragare. Ni ukuri ni byiza kugira ngo abana bacu batere imbere. Ikintu nifuza, mukomeze mujye mugira akantu k'agashyirahamwe, mujye mugerageza abana banyu n'abacu bahure, bahuze umuco, kugira ngo ikitagenda neza bazakigenze neza. Murakoze. Mama. Amen. Wabonye ryari umukobwa wawe ko afite impano? Yewe, hari igihe baba bicaye mu gikoni.